none se ko Egide yiyemerera ko ngo inama ya mbere itabariye kwa Rubangura ahubwo ko ngo ibintu ngo njyewe na Murere Giyome ngo ibyo bintu kwa tubizi cyane turabizi cyane kuko twakurikiranye ikibazo cy'intera hamwe ahubwo Egide arakoze icya mbere aravuga ati ntabwo inama ya mbere yabereye kwa Rubangura ahubwo yabereye kuri La Sierra oh urakoze Egide iyo nama ya mbere niba yarabereye kuri La Sierra kandi uratubwira ko wari uhari kandi ubu ngubu na urabona aho wicaye urabona ko wicaye mu nkotanyi urumva rero ko iyo nama ari ya mbere mwakoze mushiraho intera hamwe izo ntera hamwe zari izanyu nyine zari z'inkotanyi none se abo mwari muri hamwe uvuga muri La Sierra ngo uravuga ko wari uri hamwe na madamu mutwe noneho ugatangira uvuga ko ngo madamu mutwe yari yungirije Habimana Bonaventure Egide icyo kinyoma wakibwira nde ko madamu mutwe atigeze aba muri komite centrale ya MRN yungirije Habimana Bonaventure ati mwagiye mureka gukwiza ibinyoma n'impuhwe icya kabiri uravuze uti inama ya mbere niba yewe na madamu mutwe ngo ya kabiri ngo yashyizeho ngo Robert Simba ngo abe perezida w'interahamwe urakoze ubwo mwari muri kumwe nawe ariko Robert Simba azatubwira amakuru y'impamo buriya tuzamubaza kandi niyo byaba ari byo noneho uravuga uti iya gatatu niyo yakurikiyeho ubwo niyo kwa Rubangura ariyo yashyizeho bwana Kajuga Robert Kajuga Robert rero mwamukoreye mwamushyizeho noneho muvanaho Robert Simba ibyo nibyo ushatse kubwira abanyarwanda icyo utabasobanuye bwana Egide Pima ni impamvu mwavanyeho Robert Simba mugashiraho Robert Kajuga noneho mutubwire n'uwari wabatumye wari wabatumye n'uwabatumye kutunyomoza uyu munsi ngo nibyo mwitwa kutunyomoza kandi ahubwo mwemeza rubanda bumva ikinyarwanda nibura babo mu Rwanda wo mu Burundi no muri Congo ni Bugande bumva neza kurimo wemeza koko ibintu uzi waruhagazeho kandi ugikorera abagutumye mu gihe Bonheur wari urimo mpamagara utireka tuvugane nari ndimo ndeba ikiganiro cy'umukobwa witwa Bitenyo Chantal rwose umbabarire uze uzabashireho ka extra kamwe ahangaha kwipfundo abantu barebe uko abo bantu babiri tutasezeranye ntabo nahuriye nabo Bitenyo Chantal na nundi mubyeyi wa na nuriya mudamu wantagara ukorera kuntuza kuri ku radio ikamba harya yitwa nde urashaka kuvuga kwizina gera inkisi madamu ntagara madamu ntagara ya donc yari arimo afite abantu bamuganiriza bavuga bati uravuga Flora yo kagira imana bamubwira bati ubu ngubu noneho dusigaye dufite amakuru nyayo ayo makuru nyayo rero bwane Egide wabyemera utabyemera ni aya ngaya turi kuvuga uretse ayanyu atakigira ikibuno intuza umutwe n'ikibuno Rubangura kwa Rubangura habereye inama yashyizeho Robert Kajuga ngo ndetse yishyizeho niko twavuze ko Robert Kajuga yishyizeho ntawamushyizeho umuntu wari muri iyo nama wo muri Emerente yitwa Désiré Murenzi Egide Ruhashya iyo nama nawe ugomba kuba waruyirimo mushiraho rero muri wowe na Désiré Murenzi n'abandi mwari muri iyo nama muravuga Désiré Murenzi uri mu Bubiligi
ntabwo nzi ahari icyo nzi nuko icyo gihe yari diregiteri yigeze kuba diregiteri niba ari wa Petro Rwanda cyangwa se Petro Fina kandi mu kwezi kwa 1994 cyangwa se antuka mu mezi ane ya mbere yari yamaze gusubira I Kigali nanone yagiye gutanga peteroli ayinkotanye nk'uko yasanzwe kandi kuva icyo gihe yakomeje kuba mu bantu bajera amafaranga ya FP ibyo rero niba abo bantu bavuga ngo bafinansiye bayemerenide uwo ashobora kuba yari umufinansiye wa FP sinabi ibyo bazabibabaze kuko barahari urumva iyo Egide ajya kwirwa ari kuvuga nk'ibi ngibi mbere yo kuntumira nge wenda si ntabwo ari cya nashaka azantumira ariko nawe nzamuvugisha ariko azamanza dutumirire abantu nka Murenzi Desire adutumirire n'abandi bari muri komite y'intera hamwe azaho bari noneho bakorana ikiganiro kuko nigeze kubona bari hamwe na la première dame Ramongi bifotozanya amafoto isi yose ifite ese iyo ayo mafoto kuki mutayerekana icya gatatu icya nyuma ari nacyo ngiye kurangirizaho ngo aravuga ngo Egide uravuga ngo dukunde ngo tugaragaze ko Robert yashizweho na FPR Egide niba ubihakana ko avuze ko Robert Kajuga afite bene nyina barimo husi wishwe n'inkotanyi kw'ibyo byizwi ko byagaragaye ko ntaho zizabihakanira ko nabahamwishe b'inkotanyi bamwe bazabivuga ikindi nuko Murengezi na Willy Cliff wavuze ko ari bene nyina wabahamagaye kuri radio yawe mu kagani nibura ukababaza aho bari ukababaza n'icyo bakora ukababaza n'uwo bakorera abanyarwanda nibadasanga badakorera FPR uyu munsi mbivuze nona bagasanga ndetse badakorera mu mbere mu ikambere kwa Pahuro Kagame noneho wowe uzowabwira abanyarwanda uti murere Guillaume na Rwara Dr Rwamucyo ibyo bavuga barabeshya sinzi rero niba hari icyo boneri wa tuba nongeraho kuko ubwo ndumva igisubizo nagombaga guha mwene Ruhashya Egide nakimuhaye nizere ko azagikurikirana urakoze murakoze cyane kuri ibyo bisobanuro muduhaye ariko niba numvise neza murashaka kutubwira muti muri abo bose Egide Ruhashya yavuze biragaragara ko bose ari abantu batigeze bagira ikibazo na rimwe kandi bari mu bashinze intera hamwe noneho by'umwihariko mukanemeza ko ahubwo abo umuryango wa Robert Kajuga bose ubu bakorana na n'umuryango wa Paul Kagame ikindi kiyongeyeho nuko uko byumvise ari abo ba Désiré bari mu ishingwa ry'intera hamwe uko bivugwa ndetse ukanatubwira uti Egide Ruhashya niba izo nama zose zo gushyiraho intera hamwe wari uzirimo ubwo weho waba ruherereye hehe none uyu munsi uhagaze he kandi intera hamwe arizo zishinjwa kuba zarakoze amabi sinzi niba numvise neza ibyo mwavuze kuri ibyo bintu bwana Dr Eugene Erega ngewe na icyo navuze nongere noneho gisubire mu ijambo rimwe kugira ngo kuko iyo umuntu avuze amagambo menshi baratransforma ntabwo wakwirwa ubaza Egide Ruhashya ngo wari uhagaze he cyangwa uhagaze Egide Ruhashya ahagaze mu nkotanyi kandi n'icyo gihe yari mu nkotanyi
ntabwo rero wajya kwirwa uri gushakisha kuko ushatse gushakisha wabura ushaka kuyobya uburari icyo ni cyaha kandi arimo kandi arimo nyine avuyivugira ko ari mu bashinze interahamwe nibyo cyane none se uragira ngo ngukorere ifoto yabyivugiye yavuze ko yarahahagaze muri la Sierra yarahari muname ebyiri avuga ngo zabaye mbere imwe iyobowe na madamu mutwe n'indi yari iyobowe na ngo yatoye Robert Simba ngo ari we wa perezida w'interahamwe kugira ngo nibwo bwa mbere mu mateka no mu bushakashatsi bivuzwe ntabwo ibyo bintu nta hantu na hamwe byigeze bivugwa uretse Egide ruhashyi bivuze donc il est le premier témoin niwe mutangabuhamya wa mbere ubitangaje ibyo ni byiza cyane kandi nabishimye nanabimushimye ikindi yongeyeho yavuze ko inama ya gatatu yabereye kwa Rubangura ntabwo yigeze azubaza cyangwa se ngo ahakane ko iyo nama atarayirimo donc sinzi rero ikindi wambwira donc ntabwo wavuga ngo uyu munsi ahagaze he ngo cyangwa icyo gihe yarahagaze he kandi yabivuze waba uri kumugora icya gatatu urambwira uti Kajuga ahahuriye n'umuryango wa Kagame nabivuze kuko navuze ko bakuru ba Kajuga ubu ngubu bakorera uwo muryango icya nyuma nuko navuze nasabye ko Egide azatumira abo bantu abenshi bari bari hamwe muri iyo nama yabereye kwa Rubangura harimo Murenzi Désiré wari ari we muntu wenyine wari ukuze niko navuga cyangwa tukaba ari ukomeye muri MRND y'icyo gihe kuko Murenzi turabizi ko yigeze kuba komite centrale membre wa komite centrale muri MRND niwe muntu wenyine wari wicaye muri iyo nama wo muri MRND officiel uwo muntu rero Egide azamutumire bakorana ikiganiro banadusubiriremo iby'iyo nama yo kwa Rubangu bayihakana cyangwa bayemera babitubwiye urakoze murakoze cyane bwana Dr. Rwamucyo ndabashimiye kuri iki kiganiro muduhaye nshimira na Egide kuko twaraganiriye dukoresheje uburyo bwa tekinoloji yanyemereye ko rwose yiteguye kuba yaganira ndetse koko nkuko atangira bivuga ati nabinyomoza ku mugaragaro ubwo namwe nimubinyemerera agakomeza agafata iyo gahunda ubwo nazongera nkabatumira icyo abanyarwanda dukeneye kandi tunyotewe ni ukuri ku mateka y'u Rwanda n'abanyarwanda ukuri ku byatubayeho kuko ngo ukuri ariko gushobora kutubatura konyine bwana Dr. rero sinzi niba hari icyo mwabwira abanyarwanda mbere yuko tusezera kuko iki kiganiro ntabwo cyateganijwe kuba kirekire asigaye umwanya akaba ari uwanyu ndagushimiye cyane bwana Boneri kuko ndumva icyo washaka kuvuga kandi duhora tubusubiramo na Murere Giyome nuko interahamwe mugomba kumenya ko ntabwo ari interahamwe bashaka kubabwira za zindi ngo zambaye ingofero zagendaga ngo zinaganiga ku mamodoka interahamwe ni fenomene ni modus operandi nkuko ubu ngubu ziri gukoreshwa nibyo nakubwiye ko uko zakoreshejwe mu Rwanda niko zakoreshejwe muri Congo ndetse mbonye na n'ikintu ntazi uko nakita bavuga donc uko icyo Egide wenda umuntu nibagiwe nicyo ndarangirizaho ariko ntabwo twirwa tubitindaho uzamutumire niba yemera azazane wenda na Ndahiro barekeraho kwita abanyarwanda ngo bashobora kwemera ibyo tuvuga ibimara kuko iryo ni iterabwoba no gutesha agaciro ijambo
undi mugabo avuze uvuga ngo ni ijambo ry'ibimara isi yose n'abanyarwanda bose bashobora gushyira ku munzani bakareba hagati yanjye na Giyome na noneho hagati yacu ugashyiramo Ndahiro na Egide ukababaza aho ibimara biri sinzi aho bazabisanga kandi abanyarwanda ntabwo ari bo bimara abanyarwanda batangiye guhumuka rwose iriya video uriya mukobwa Chantal Bitenyo uyifata ahubwo batari bayisi ufate ukurikirana ikiganiro ubukiri hand direct ku ikamba noneho abanyarwanda bimenyere aho ibimara biri ntabwo abantu tukiri bimara ikintu tuvuga turavuga ukuri tukavuga iyo fenomene y'interahamwe bagenda bashaka gutsindagira rubanda kandi aribo bayigezemo uruhare rukomeye ngaho ngibyo nguko ngusezeho ngo naho ubutaha murakoze bwana Dr. Eugene RWAMUCYO kuri iki kiganiro muduhaye tunabwira abanyarwanda ko icyo dukeneye atari uguhangana no gutukana atari kwirirwa twambikana ubusa dukeneye kuvuga nkuko tuvugira ku ipfundo uyu munsi bikaba ipfundo ry'ukuri bikaba ipfundo ry'umunezero w'abanyarwanda ntabwo bikwiye ko abanyarwanda bajya birirwa batukana bajya birirwa bapfa ubusa mureke dushyira ibitekerezo ahagaragara aba ari byo bihangana noneho abanyarwanda batwumva bazihitiramo aho kuri guherereye ntabwo rero bikwiye ko abantu b'abagabo bajya birirwa batukana nk'abashumba ntekereza ko ikinyabupfura mu kinyarwanda cyahozeho kandi na n'ubu cyaba kinariho uwo mucyo no guhinduka tukaba abanyarwanda b'ukuri abanyarwanda b'abagabo bubahana maze tugashyira ibitekerezo imbere murakoze rero Dr. RWAMUCYO uyu mwanya wanyu kandi tuzi neza ko bitanoroshye dushimiye n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi ndetse n'abavandimwe bose bumva ikinyarwanda duturanye kuba babashije kudukurikira kandi n'abazakurikira iki kiganiro dutegereje ibitekerezo byabo byiza byubaka murakoze turabashimiye uwiteka abane namwe mu gushira umucyo mu muco ukabitandukanya urakoze murakoze cyane